ko ndi mu gacerere nagomba kwanza dufata umwanya mwiza twifatanye n'umujyango wa Iva Bulavana twifatanye kandi n'umujyango w'umuvyeyi wa Medi mugihuze neza ko Medi yavukiye ngaha umuvyeyi wari umurundi kazi n'ibindi byinshi twifatanye kandi n'umujyango wa Yanga twifatanye nabo kugira dushe gutangura tubere ku rukundo ndetse no birandenze biranshimishije nako narenze ko wagira idenye ngiyo vraiment kabisa dufate rero umunota wagacerere hama duze tugire byinshi tuyazi sivyo kuko akariho karavugwa uwo no mugani nyarwanda nanone Bruce Melody aherutse ubwo ya postingaga iki gitaramo aje gukorera hani Burundi urumva ikigali ari ibibazo byinshi cyane ari inkuru z'inca mugongo Iva Bravan yitabye imana Yanga yitabye imana mama wa Medi yitabye imana imana ibahe iruhuko ridashira none igihe abantu bari muri iyo mudu yizo nkuru mbi we apostinga abwira barundi n'abarundi kazi n'inshuti z'abarundi n'abanyarwanda muri rusange bakorera hani Bujumbura ko agiye kuza gutaramira Ibujumbura itangazamakuru ry'ikigali ntago ryabyakiriye neza ryashyizemo amatiku menshi ntago akagombye kuba upostinga ntago akagombye kuvuga ko aribwo wa ugiye kujya Burundi turi mu kiriyo wakagombye kureka tugashyingura abantu bose bamutera umugongo noneho rero je ndavuga ngo nicyo giye cyiza cyo kwereka ko nta rwango mufitiye ibyo nkora ari akazi nafitina igihe abandi bose bamuteye umugongo njyewe ngiye gutega indege ngi Burundi igitaramo cye ngishyigikire nyereka Abarundi nyereka Abanyarwanda biciye muri platform zanjye zikomeye kuri inshuro rero none nafata ku mavuta ndagarutse ariko ngarutse kubera impamvu ikomeye cyane uwitwa Bruce Melodie finally agiye kugaragara hano I Burundi hari hamaze igihe kinini nategerejwe ibitaramo bibiri byose yatumiwemo urabizi ntabwo byigeze biba bitewe na COVID-19 ibitaramo ntabwo byari byemeye gutegurwa ariko kuri iyi nshuro Bruce Melodie noneho aje gutaramira Abarundi kabisa iminsi ibiri igitaramo cya mbere ni cy'ababosi ababosi tumenyane ni cy'aba VIP cy'abakotariki ebyiri hanyuma igitaramo kindi kigali cy'abakotariki eshatu usanzwe ubizi ko landira ngewe na Bruce Melodie ntabwo ducana uwaka kwakwibaza impamvu noneho impamvu fata kumavuta yemeye gufata indege azanye gusa n'ikintu cya Bruce Melodie mwe tuzireza yuko Bruce Melodie na fata kumamesa ari sansenike nivuza kumenya rero fata kumamesa impamvu yatumye utanga wavuze ko ari igitaramo cya Bruce ikindi kintu Bruce Melodie we azaza ku tariki 30 amakuru mfitatize wari azaza tariki 30 nanone indi nkuru ya danje bizaba ari ubwa mbere muri show biz inyarwanda umuhanzi ahagurutse I Kigali yerekeza mu kindi gihugu agiye gukora igitaramo akagendera muri jet privé fata tanu ari akantu fata umva ko oya muda umutanirwa nago nakwimukura ngomba kugwa korabo hanyuma kalasi yayo ikaririmbwa n'umukobwa witwa Bernice nakunze video ya Bernice ayiruka gushyira hanze kabisa byahise binyereka nyine ko bya bintu nge nawe twaganiraga urukundo dufite iyi game ko dushaka ibi bintu ko bizamuka buri muntu wese agatera imbere kabisa Bernice yese abikora urebye video yaherukaga gushyira hanze na video afite kano kanya limba kumbuye kuri Hit Top TV uri kubona ko irimo irazama batwibye cano ya danje basiko tugiye kuzima ariko kubera ko turi abatananirwa cano ikomeje kuyobora igihugu niba utara subscribinga kuri Hit Top TV uri mu mandazi iri gorira iningagi nkuru mu murwa nitwa popo fota nitwa fata ku mavuta nitwa muri special c'est pas propre avec son your brand kunzwa Hit Top TV ndabaramukije mumeze neza ntitwigira tunegwa kiretse twigirishije turi kwigwa cindege Mercure ndadaye Airport International Mercure ndadaye benshi murahazi na manaje ngaha tuje kwakira abantu benshi batandukanye uno munsi tuje kwakira ingagi inkuru mu mugwa ari we fata ku mavuta fatology fata ku mamesa muramuzi ko aheruka ngaha a fisi ibazo byinshi byo kumubaza akabazanywe n'igiteramo cy'itekizi tariki zitatu cha Bruce Melodie ndavuga ati nk'umu brother wanje twakoranye byinshi reka meze ndamuvugishe fatology my brother my brother avuye mu gucu Rwanda nibaze mwese muramunzi ndetse my brother ase aye aba nabatananirwa babiri kabisa ariko rero imbere yuko ngira vyinshi mvuze ndibaze nako duhuye natekereje nako ndi mu gacerere nagomba kwanza dufata umwanya mwiza
twifatanye n'umuryango wa Iva Bulavana twifatanye kandi n'umuryango w'umuvyeyi wa Medi mu gihuze neza comedy yavukiye ngaha umuvyeyi wari umurundi kazi n'ibindi byinshi twifatanye kandi n'umuryango wa Yanga twifatanye nabo kugira dushe gutangura tubere ku rukundo ndetse no birandenze biranshimishije nako narenze ko wagira ido nkingi yo vraiment kabisa dufate rero umunota wagacerere hama duze tugire byinshi tuyazi sivyo kabisa murakoze cyane abarundi n'abanyarwanda turi bamwe aheza ni mwijuru izo ntwari zatwitangiye ndetse zigafata zigadutangurira kubona ubwami bw'ijuru imana ibandanye iba tuzigamira neza aho muri aho muherere natwe turi nyuma ko twese ni rugendo rugendo turabasabiye kandi dukomeje kwifatanya no muryango wa Bravan muryango wa Yanga muryango wa Mama Medi turaza muri gahunda mfite hano harimo nyine niyo gahunda yo guca mu bitangazamakuru bitandukanye nsobanura umuziki wa Bravan nsobanura ubuzima bwa Yanga ndetse tunaganira no ku muziki wa Medi bitewe n'urupfu rwa mama we nizere ko tuzagira ibihe na kwita ko bitari byiza ariko nanone byiza byo kwifatanya hamwe muri rusange kubera ko abarundi n'abanyarwanda bavuze ikinyarwanda barakumva wavuga ikirundi bakakumva imiziki yacu yaba iyi Kigali ni inaha yose ni imwe ifite abafana Kigali ufite nabi Bujumbura ifite abafana Bujumbura ufite nabi Kigali ni igihe kiza rero ku bantu bose bakunda umuziki wa Bravani bakunda gafilme za Yanga bakunda Medi kugira ngo noneho dufate umwanya uhagije abo bantu tubashe kubaha icyubahiro bakwiye kabisa kabisa twese turi bamwe ndabakunda cyane kare tujye mu ngano nyenzi Fata, I say I, brother. You say it, bro. You say fresh, you say fresh. Come on, Davuna. Davuna. Umutala ni kwa. Ingaki nguru. Gorilla FC. Gorilla FC. Namuona imbesileto. Ako none umusatsi imbesileto afite. Araza FC fresh bigice. Fata. You say fresh. You say fresh kabisa. Sane goes. Byata. No ma drip. Reba cheese jeze ndakumva kabisa umusesanguzi reka tugira vice vice tuyaze kugira bishu babenshi bashobora kumva neza neza ingagi nkuru impamvu yatumye agaruka mu gihugu ingagi nkuru mu miseze uheruka ngaha iwacu mu Burundi ndetse warakoze ibiganiro byinshi waracuye gutembera hano henshi hatandukanye ingagi nkuru kuri no cyuru azanywe n'iki mu Burundi urabyibuka ko ubushize hari mission yari ciyemo ibice bibiri by'ingenzi operation yayitwa mushingana operation mushingana ubonabwo turi muri mushingana ariko season ya kabiri sizale tuzima cyane so ubushize mission yari ciyemo ibice bibiri igice cya mbere cyari gukonnectinga itangazamakuru nyarwanda n'itangazamakuru ndunda ariko mu myidagaduro icya kabiri cyari gukonnectinga umuziki ndundi n'umuziki nyarwanda kugira ngo twarabibonye ntabwo tubigarukaho umuntu utarabikurikiye areba ibiganiro byanjye na Landry bishize ajye kuri Top TV niyo ndimo ndavuga ubwo ngubwo aka kanya noneho tuvugana rero noneho ndongeye ndagarutse kubera ko hari ibikorwa nasize ntekereje ubushize na mwanya mbana moto ya sinabona uko mbishyira mu bikorwa ndashaka gufungura ishami rya 3D TV hano Burundi naye nabikubwiye ubushize ikindi kintu ariko nanone cy'ingenzi nje gukora evaluation y'ibikorwa bimaze iminsi biri hano urabyibuka ubwo meruka hano maze gutaha tuganiye ku muziki ndundi twumvikanye ko tugiye gufastanya Kigali Bujumbura kubirebana n'abahanzi bacu twese tubona indirimbo ya Platini na Big Fizz tugira dusesangure tugira dusesangure direct twatwa musesangure indirimbo nziza cyane ikimara gusohoka hahise hakurikiraho Soshomura nawe yayisasa araza ngaha araza aratwika ibitaramo bibiri bya Atari kabisa yakozemo n'amakorabo y'ingenzi soon as possible buze kujya hanze akimara kuhava Chris Izere yaraje muri Mickey Club ibintu yakoze barabibona kuri inshuro rero none nafata ku mafuta ndagarutse ariko ngarutse kubera impamvu ikomeye cyane uwitwa Bruce Melody finally
agiye kugaragara hano I Burundi hari hamaze igihe kinini nategerejwe ibitaramo bibiri byose yatumiwemo urabizi ntabwo byigeze biba bitewe na COVID-19 ibitaramo ntabwo byari byemeye gutegurwa ariko kuri iyi nshuro Bruce Melody noneho aje gutaramira Abarundi kabisa iminsi ibiri igitaramo cya mbere ni cy'ababosi ababosi tumenyane ni cy'aba VIP z'abakotari cy'ebyiri hanyuma igitaramo kindi kigari z'abakotari cy'eshatu usanzwe ubizi ko landira ngewe na Bruce Melody ntabwo ducana waka kwakwibaza impamvu noneho impamvu fata kumavuta yemeye gufata indege azanye gusa n'ikintu cya Bruce Melody mwe tuzireza yuko Bruce Melody na fata kumameza ari sansenike nivuza kumenya rero fata kumameza impamvu yatumye utanga wavuze ko ari igitaramo cya Bruce Melody kimwe kitawutse ingagi ingagi aba boss ngai watch present bi cyakabiri gihunze abantu bose kuri efinya kabiga nsanga kumenya rero neza na neza nicyo kintu cyatumye wumva ko uta gusupportinga Bruce Melody uzimpamvu nuko urebye neza abarundi bari bategereje Bruce Melody ku rugero rwo hejuru nyuma y'ibitaramo bibiri bitigeze biba ariko nanone Bruce Melody we avuga ko unyuma yo gufailinga kw'ibyo bitaramo byatewe na COVID-19 nyuma yo gukora amahita atandukanye murazizi indirimbo ze yaje kugira izina rinini risumba icyo gihe bari baramutumiye icyo gihe rero avuga ko management ye ariyo yitwa 155 AM iyobowe na Gael Coach ivuga ko nawe nabonye waramwakiriye bande we urimo urakora ibintu I Kigali bro none bavuga ko bari barabuze umushoramari wabishyura amafaranga ajyanye n'izina bafite None baravuga ati foto kumavuta yagiye Burundi aradusebya avuga ko tutazajya Burundi ko tudashobora no kwaririmbira reka tujyeyo dutegure igitaramo cyacu warabibonye igitaramo cya Bruce Melody ni 155 AM present bivuga ko ni lebo ya Bruce Melody y'ubwayo ije hano I Burundi kugira ngo itegure igitaramo cya Bruce Melody ikindi kintu kingenza ariko nanone kinzanye nshaka kumakinga show koko ibyo bintu niba ari byo ni one man show ni igitaramo cy'umuntu umwe naga ari bya bitaramo tumenyereye by'abahanzi barindwi icumi ni igitaramo cya Bruce Melody wenyine one man show nyirubwite so ndashaka kureba noneho niba koko afite ubushobozi bukora one man show hano I Burundi uje kumushigikira cyangwa uje kuraba neza neza ko ashobora kubikora neza nk'uko ubyibanze ngewe maze igihe kinini cyane hafi imyaka itatu abantu bavuga ko mfitanye ibibazo na Bruce Melody kubera ubusesenguzi bwanjye ariko nagerageje kubisesengura no kubyumvisha abantu batandukanye urwango n'akazi kuko akariho karavugwa uwo ni umugani nyarwanda nanone Bruce Melody aherutse ubwo yapostingaga iki gitaramo aje gukorera hano I Burundi urumva I Kigali hari ibibazo byinshi cyane hari inkuru z'incamugongo Iva Bravan yitabye Imana Yanga yitabye Imana Mama wa Meddy yitabye Imana Imana ibahe iruhuko ridashira none igihe abantu bari muri iyo mudu yizo nkuru mbi we apostinga abwira Abarundi n'Abarundi kazi n'inshuti z'Abarundi n'Abanyarwanda muri rusange bakorera hano I Bujumbura ko agiye kuza gutaramira I Bujumbura itangazamakuru ry'I Kigali ntago ryabyakiriye neza ryashyizemo amatiku menshi ntago wakagombye kuba upostinga ntago wakagombye kuvuga ko aribwo ugiye kujya I Burundi turi mu kiriyo wakagombye kureka tugashyingura abantu bose bamutera umugongo noneho rero je ndavuga ngo nicyo gihe cyiza cyo kwereka ko nta rwango mufitiye ibyo nkora ari akazi nta fitina igihe abandi bose bamuteye umugongo njyewe ngiye gutega indege ngiye I Burundi igitaramo cye ngishyigikire nyereka Abarundi nyereka Abanyarwanda biciye muri platform zanjye zikomeye so sinzi rero niba muri ready kwakira Bruce Melody noneho kano kanya twebwe kano kanya turi ready kwakira Bruce Melody nibaza nicyerekana ko turi ready kwakira Bruce Melody twarashoboye kwakira na manager wiwe manager coach Gael twashobora kumwakira ariko na Mate Beat ku munsi wa kangana ari ngaha nje kubakira kandi barasiguye byinshi bitandukanye baravuga ati bana n'abanyarwanda benshi bamanuke ngaha uno munsi no basohoye yuko bavuze yuko igiteramo cya VIP kizobera kuri Zan Beach cyakabiri kibe kuri Efinya Kabiga aho Harmonize yakubiti yari ya Ugereje kwa Harmonize yaratwitse nize kuna Bruce Melody nawe nzo hakubita kandi hashya bo gahunda bafite barashaka gutwika barashaka kantu hashya barashaka ko iyo esheke y'ibitaramo bibiri bitigeze bibaho byose ikurirwa micyarimwe ni nayo mpamvu kano kanyu bavuga ati twebwe ejo bundi ahantu Harmonize yujuje n'umugore we na Kajara nabo bahanzi nabande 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 nabonye nabaroriro barakubise noneho Bruce Melody reka we ahagarara ari totomoe one man show ikati nkuru mu
urumva rero ndashaka kumeka igashaka koko niba ibyo bintu biraza gucamo bizabiraza gucamo oke tukirgaho nyine fata ku mavuta igihuheruka ngaha haro video ya trendinze hijya nini baravuga ati fata ku mavuta yasebeje abarundi yego ya sica pana bavuga yuko ngo umuziki ngo bavuza umuziki cyane ngo kuruta umunyagwana kuruta wo mu barundi ariko ndifuza gushaka kubwira abarundi kanukanya bashobora kuba barakwibajije ukutariko kwa generate ko ari showbiz muri showbiz donc jose biremewe ariko ndifuza ko ushaka kudusigurira kare kajambo kavuzwe na emi minyawe my brother big shout out to you ndakuramukije abikora neza minyawe ubahwe ndifuza kudusigurira kare kanukaba kaya kanukavuzwe kana cyanya cyanye ko kumbuga ngurukana bumenye randire hari kintu kimwe abantu bagomba kumenya iyo umurwayi arwaye igisebe ukabura umuganga akaza kukureba ngo muvure icyo gisebe ntugikande koko ngo ugikamure ugipfuke neza ntabwo icyo gisebe gikira ni nayo mpamvu nagerageje kuvuga ibintu mu mazina yabyo n'ukuri kwabyo kubera ko kano kanye nanjye ku rukundo ngundi umuziki ndundi nkeneye kubona abahanzi ndundi baza gutwika Kigali nkeneye kubona basimburanya ejo bundi platini yakora izindirimbo na fizi usosha baraje Christiza araje Bruce Melody araje FATAKUMAVUTA araje ariko iyo distance yose yabo bantu barindwi bamaze kuzana ibujumbura yo iri kujyana ibiki Kigali iri kujyana ibiki Kigali bari hehe niyo mpamvu rero njyewe nakeburaga abahanzi ndundi nabakora showbiz muri rusange kongere dukora ikintu cyatari kivi Burundi cyambuka mahanga umuntu wanyumvishe nabi rero icyo gihe nuko wenda afite ubumenyi buke ya mukaza dukora ka showbiz kabisa fata ku mavuta reka dusuye dusangure neza ku ndirimbo ya Big Fizzo na my brother hariya sivyo ugire gucukura bijya ndirimbo ni ndirimbo yakunzwe mbere no ngahi wacu mbese na hariya mu Rwanda nivyo ntazi n'impamvu nje ngiranda kikwaza kino kibazo akaririmbo karajyoshe muzamufate neza namutwayura abarundi barayikunze byatari kubera igitero cya Big Fizzo igitero cya Big Fizzo kuko Big Fizzo muri iriya ndirimbo yatwaye icyana cya platine kabisa bari abajama b'urundi bakaba ati twebwe n'ubundi kubyana byacu turakwiba icyana tugasa Yo yo nyine abarundi n'abanyarwanda bitegura indirimbo ya Kensol ndetse na J amashusho meza yakorewe mu kirere cya Tanzania soon as possible arabaza kuba ari kuri screen zane reka dusangwe twinjire mu mizi rero indirimbo yuko twamwe twifuza yuko barimbyi bacu nabone bagira popri irenze nkiyo twahorana inarenze cyane mu Rwanda tukaba twa turatanga amakolabo urana ko aho hano nifo tuhagarara cyane ugerageje kuraba nabaririmbyi b'abarundi n'abanyarwanda kurasa amakolabo abaririmbyi b'abarundi ariko se abarundi yo kubaza gukora ibitaramo mu Rwanda ariko urwa kabiri aririmbyi wo mu Rwanda bemetse neza kandi bakemera yuko abaririmbyi bakaze turafise kolabo ya Big Fizzo sivyo ehengi kolabo ya Tapotei nanjye n'abandi na Bruce Melody arafise indirimbo ngaha z'abaririmbyi b'abarundi ariko ibyo kudusangura rero none ko dukeneye amasho atandukanye hiyo mu Rwanda mugiye tuzi natwe twoma tubaha amakolabo nicyo kintu cyokorwa ubona byogenda gute kubwira abaririmbyi baze gufominga izo ndirimbo cyakorwa n'abahanzi b'abasirikare abahanzi bafata risque abahanzi biyemeza ibintu mpaka bakabigeraho aka kanya muri bo nayishurira abarundi muri rusange ko umuntu witwa Saturama Bafre Satbi aka kanya nawe arimo aratekereza uburyo noneho yakwinjira i Kigali akayinjira ari umuhanzi mugari cyane nawe ufite ubushobozi bwo gukora one man show i Kigali nyuma y'amahita atandukanye ntabwo tuyagaruka amahiti ya Sat barazwi barategura no gushira indirimbo hanze Sat bafitanye indirimbo na Christiza ya Danje wa Kigali Christiza afitanye indirimbo Sat binarine sano wa Kigali Arine sano izo ndirimbo umutsi zirasohoka niba ari ugushya niba ari ugutukombera niba ari ukugurumana niba ari sinzi ikintu kiri bube ariko kuri target ya Sat binkuko kano kanya avuga ko ari uyoboye ari nawe uri gutera intambwe abandi batari gutera nge mu kiganiro duheruka kugirana kiri personnel ambabarire kwa bino bintu bishyize hanze ariko gahunda afite nawe ni ukugaruka i Kigali agakora igitaramo muri arena kuzuza arena nyiri kuzuza arena nawe Bruce Melody nawe aje i Burundi gukora show ebyiri ibyo bintu rero ndashaka kubishyira kuri balance ibyo bintu yagiremereye ko Bruce Melody kuzuza arena ibyo bintu ntago byari ibintu byo kutkurikiranira i Kigali gutya byari ibintu binsaba ko ngera kuri show nkagera kuri tele
abantu wenda nibavuge ngo noneho final ifata ku mavuta agiye mu bitaramo kandi yavuze ko atajya mu bitaramo ntago bazamwa ndahari no mu gitaramo nzaba mari ariko isura ntayo bazabona yaba kuri finya kabiga yaba no kuba boss tubamenyane ariko aba boss ibujumbura ubundi ninde mboss ibujumburuze ni benshi aro aba boss abaguza atunga dufise benshi aro ba Sion nkuga kuri Zion Beach ni kwa Sion haro aba chef nkabanya kuba wa Venera aho aba boss rero tumenyane aba ba boss tumenyane umu boss taza kureba ingagi ngayi fotorezeho ntago aba ari umu boss Uwone we mupampe tuzira nyitwa gacinya. So ndashaka kumenyana noneho n'aba boss bibura. Boss barahari. Ndabiri mu bintu binzanye. Baruzi aba boss ni benshi nga abaguza tunga dufise ni. Sasa Andri na Imbesireto bashobora kuba nta mu boss bagira. Ubushize nta mu boss bigeze banyereka. Narinze naha nta mu boss uranci. Uzobakwereka. La fois passée, higejo sadbi yarahuye na n'umugwiza tunga yitwa nyakuba wa Venera. Venera umugwiza tunga kaze nga muri dufise afise na equipe. Ni frambo de centre ni frambo de centre indira kwa manda kugire kwanza ni frambo de centre sivyo banani use equipe indira ndayizi ni frambo de centre igorira FC ni uta frambo de centre ni umuherwe witwa haja ina frambo de centre ni umuherwe yitwa umuguza tunga yitwa Venera uyo muguza tunga rero yaravuze ati sabu hiro muhungu wanje cyangwa umuhungu ndamwemera uyu muhungu cyenje ndamwirereye umuhungu kandi ndamwemera abaguza tunga rero cyo tubara abaguza tunga batangira gutahura yuko ugwaruka rufisinga rusaruka rusho gushamwe imita aba boss tumenyane rwose njye aba boss barangije aragaje yavuze ati ara ama miliyoni batsindiye mu makapu bakinye mbari ngo miliyoni 30 na miliyoni 20 inga izo just nigeze ndabasaba kumba ndavuga ati aba boss tumenyane ati Venera ati respect mse wangu ubaho cyane mutama wanje ntigera turanibwo kabisa ingagi ukura ni gorira FC ngira ngo uri kubibona iyo niyo kipe inunze mu buzima bwanje bwa buri munsi turimo turanateganya kuza hano muri champion y'icicoro cy'ambere ni Burundi tugashyiramo Gorilla FC kugira ngo izikubitizo zose ibikombe tubikwara eso sinibaza ko ariho equipe zikate zikate ingagi ara makuru ufise yuko ko Bruce Melody azohavazana chagi koko chikiduga chiwe gikaze vya hatari ngai wacu mu Burundi ayo makuru cyo buyazi ira modokari ye nubwo yaci ibintu mu mujyi wa Kigali igasakuza wenda nayo makuru nubwo yafite kazayizana nge wa makuru mfite yizewe atari hivumbi ahubwo manager we ariwe Gael coach we yazanye imodokari irenze ubunyene tuje guhura ubunyene avuye afite imodokari imaze hafi cy'umweru ivuye muri leta zunze ubumwe za Amerika avuye kuri Black FM imodokari yazanywe bundi bazipakira mu bwato bwinshi nta kibazo urumva so rero niba Bruce Melody afite gahunda yo kuzanira imodokari manager akaba yarazanye imodokari ya Gael ni Kigali ntago biravugwa nta nubwo banabiza ariko ngiye mu sesengu ndabiza nubeshe izo modokari rero niziba ziri ku murongo gutya zishoreranye ujumbura harashye Gaira avuye kuza Medbeat kuri Black FM okay. 4.9 this time we got to Ikintu kiza cyane kuri Medbeat nabonye yaremereye abahanzi ndundi babishoboye indirimbo ubwo ngubwo reka turebe ko bazabikora kabisa ikindi kintu Bruce Melody we azaza ku tariki 30 amakuru mfite atizewe ariko azaza tariki 30 na none indi nkuru ya danje bizaba ari ubwambere muri showbiz nyarwanda umuhanzi ahagurutse I Kigali yerekeza mu kindi gihugu agiye gukora igitaramo akagendera muri jet privé Fata tanuari akantu Fata wowe ari akantu ugo no ari akantu nicyo kintu cyamaguru kizi Kigali ndasha ayo makuru nyimara kuyamenya nibiri mu bintu byavuze ngo reka mu byukuri ngi Burundi nje kureba ibyo bintu yo plan ni bari yo kari byo ngumusesengu zimukuru ngomba kumekinga shwa ko ibyo bintu biri kuvugwa niba ari byo gaeri iyo modoka arazanye sinzi igiciro cyayo ariko ni modoka irenze iri muri mode ya V8 ushireho ya Bruce Melody ushireho noneho ko Bruce Melody akakanya hano kuri aeroport international Mercion Dadai bafite booking ya jet privé ya Bruce Melody ah
Nasanguye bikwiye ne. Reka turebe. Noneho turebe. Uyu munsi ndi muri mudu nziza abantu benshi basaza babafata ku mavuta ugira ishyari ntabwo uje uvuga ibyiza. Nase mwebwe ntanzigo mwe muri muri. Reka umbwire Landry ngiye ndu munyamakuru. Akariho karavugwa niko tubivuga mu Kinyarwanda. Kandi amakuru ahari ari hanze niyo ngiyewe mpabanyarwanda n'abarundi. Ntago mpimba. So uyu munsi rero niba arizo nkuru zihari nizo nyine ndi kugwa. Ikindi kintu kingenza ariko nanone ngiyewe ubwanje nshaka gushyiraho nka devoir yange mu minsi ngiye kumarana Burundi harimo gufatanya n'imiryango ya Iva Brava ni muryango wa Yanga n'umuryango wa mama Medi. Kwifatanya nabo ndetse tukanabahumuriza cyane ko Mama Medi ni umurundikazi. Mama Medi ni umurundikazi. Ni umurundikazi piwa. Medi ubwana bwe ndetse yanavukiye I Burundi yize ni Burundi. Primary yize I Burundi. So, urumva ko rero ibyo bintu byose ari ukuntu byikonekta ni Burundi. Iva Buravani nawe atashye yari afite gahunda y'uko azamurika album ye yitwa Twaje I Kigali yamara kuyimurika akaza kuyimurikira n'abarundi ku nshuro ya mbere igitaramo gikomeye I Burundi. Ari nde yitaba Imana atabigezeho. Yanga numwe mu basobanuzi beza narabibonye ubwo meruka inaha nagiye mu masinema nabonye uburyo bareba amafilime natungwe no kubona udusobanuye two mu Rwanda aritwo twinshi so n'abarundi rero bari basanzwe bazi Yanga kandi bamukunda numwanya mwiza rero nkafata ku mavuta magarare show biz inyarwanda none mfatanye n'abarundi tubashe kwibuka no guha icyubahiro Buravani Yanga na Mama Medi mu cyubahiro cyabo tubaherekeza amahoro kabisa asante sana ingagi nkuru nibaze neza kurushe kurushe urakeneye kuruhuka ama tuzofata umwanya tuzofata umwanya uruhuke ama duze tuyage byinshi sivyo turaturaga byinshi byatari ubwo ngubwo ariko nanone dufite ibyinshi ndumva tuzabivugira muri Black FM kuri inshuro muri Black FM ndashaka kumvisha abantu fataroje abanyarwanda mu Rwanda bavuga ko fataroje nayo ihari ariko ndashaka kuyiha uyu musaza Landry promoter nka mubonjaho tukumva indirimbo ya mbere iya kabiri ya gatatu nk'indirimbo eshanu ziri kuri album yange igiye gusohoka fataroje urumva ko none ngi mabra cyanyarahije kwiwaje kwikora urumva ko oya muda umutananirwa nago nakwimukora ngomba kugwa korabo hanyuma kalasi yayo ikaririmbwa n'umukobwa witwa Bernice nakunze video ya Bernice ayiruka gushyira hanze kabisa Jaise binyereka nyine ko bya bintu nge nawe twaganiraga urukundo dufite iyi game ko dushaka ibi bintu ko bizamuka buri muntu wese agatera imbere kabisa Bernice yese abikora urebye video yaherukaga gushyira hanze na video afite kano kanya Bernice ariko makuru mabi mfite ngo Bernice yaraye koza accident ibyo bintu se warubize ariko si buni kinazi bro idase warubize kabisa fata ariko tuzabaturondera umwe mu twicara ni mura nura musaza ugo meruka hano Alvin Gucci ngino hano Gucci ugo meruka hano mambo vipi yari ari mu bitaro n'umusaza mze yarakize naramusengiye byatari cyane gose iya kintu cyatwa iya kintu cyatweretse urukundo rukomeye cyane nk'umuryango kandi w'abatarani ngo twarishimye sana pa naje ndumutana niyo cyane so nizere ko muze suna sports na musura ngo kwasa gutoto kwa muze ndoko ayi ndoko yabifuza Fata, reka ndagushime rero nibaze ko tuca dufata urugendo, nibaze ko tuzava tuyaga waruhutse, sivyo? Yego, murakoze cyane narimba kumbuye kuri Hit Top TV. Uri kubona ko irimo irazama, batwibye cano ya danje, bazi ko tugiye kuzima. Ariko kubera ko tutara turi abatananirwa. Cano ikomeje kuyobora igihugu. Kabisa. Niba utara subscribinga kuri Hit Top TV. Uri mu mandazi, iyi ni gorilla, iyi ni ingagi nkuru mu murwa. Nitwa Popo Fata, nitwa Fata ku mavuta, nitwa muri Special Sessions Pandora Profa Vexion Your Branch. Kabisa. Umva, ibitaramo bibi aba boss tumenyane mu gitaramo cya mbere cya Bruce Melody cyo nshobora kuzakigaragaramo kubera ko nkunda aba boss bo muri kabaso atasa ya aba boss abatwa kabisa ndashimira Swatase modoka ari yangejeje kuri Kigali International Airport ni ya Swatase ubu munsi naje aba boss wa Swatase fo kumblasha nabo tuka wakaduha ibindugu ikaze nta kibazo kabisa boss wanjye guturuka muri Gorilla urumva tuje no gukora ikipe ya Gorilla hani Burundi sura sports bo fata ku mavuta mfite byinshi biranashoboka ko mugiye kumbona biri forever kabisa ndarushye zatari bro tuge kora forever mu Burundi eba ni heza ariko reka nshimire mama fata Black FM nashaka kuma kazi ariko nago turi kumvikana contract neza no team so get a fresh ebara mama fata ubaye mama fata wanako musasa jege duruka ngane yaravyibushe nkuko
agabisira ko mafata gufashe fresh misosi ikintu kimeze fresh mafata ebana very soon ndamusuza nanjye suzura mu boss nango yebo natangiye gahunda y'aba boss tumenyane asante sana twigatswe twigirishije ndabakunda cyane gose guys if bali behind the camera